We can, and we will. We can, and we will. Hello, hello, our beautiful people. Reka twongere nanone tubasuhuze cyane aba mu nce zigiye zitandukanye z'isi, cyane cyane abari muri United States, Asia, Europe ndetse no muri Afurika muri rusange. Reka tubabwire ngo amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Twizere ko kandi n'abayisilamu bari mu gisibo nabo gikomeje kugenda neza cyane. Mu Rwanda dufite impano nyinshi zigiye zitandukanye, abahanzi bagenda bavuka umunsi ku munsi batandukanye, ariko kuri uyu munsi ndashaka kubabwira ko umusore bita Trizzie 96, niyo mazina akoresha muri music industry yo mu Rwanda, umusore ufite umwihariko wo kuririmba drill cyangwa rap. Aririmba, abenshi bayirayirapa ariko we arayiririmba. Ni umusore wamenyekanye neza cyane mu gihe cya COVID-19, cya gihe twari mu rugo, nibwo abasore benshi ba new generation, aba Gen Z niko nabita, babashije kuba bakwigaragaza, baravuka benshi cyane. Murabazi, abo bita ba Papa cyangwa abo bita ba Kivumbi King, abo bita ba Ish Kevin, abo bita ba Round Sound muri rusange, ba OG Two Tone, baririmba ni benshi cyane. Nibwo rero muri abo basore bose na B-Threy na ba Bushali, ba Slum Drip bose, nibwo rero umusore umwe muri abo ngabo nakubwiye, uwo bita Trizzie 96, kugeza kuri uyu munsi amaze gutangira kuba ya releasinga cyangwa se ya promotinga album ye yise ngo ni Iby'isi, ikaba ari album utarayumva icyo nakubwira cyo ni album uzumva ukumva ko umuziki wo mu Rwanda utangiye kugera ku yindi level. Hariho indirimbo nziza nyinshi cyane kandi yagiye akorana n'aba artist bagiye batandukanye. Urabona ko nk'aho ngaho yari ari muri video shoot, ari kumwe na Slum Drip, ari kumwe n'abandi bagiye batandukanye. Hari n'indirimbo nshyashya ya Ish Kevin yitwa VIP, indirimbo ubundi original yayo yari ikoranye na Ivan Buravan, ariko kuri iyi nshuro yakoze remix ashyiramo na Trizzie 96. Reka twumvishe flow cyangwa se uburyo Trizzie iyo ndirimbo yayiririmbyemo. Yes, bamwita Trizzie 96, aravuga ngo agomba guhiga money till die, ni uguhiga umufungo paka ageze ku gihe cya nyuma cyo gushyiramo umwuka. Trizzie 96 rero yatangiye akorerwa na producer Dizzo Rast hamwe na B-Threy nyine, bose bari muri gang imwe bakoreraga hamwe, ariko igihe kiza kugera buri umwe aca inzira ze. Ni ukuvuga ngo kuri uyu munsi rero uwo bita Trizzie 96 ari kugenda aca ku bitangazamakuru byinshi bitandukanye, agaragaza cyangwa se abumvisha indirimbo ye, indirimbo ze nyinshi cyane ziri kuri album ye yise Iby'isi. Trizzie, ikindi kintu namukubwiraho, hari abantu benshi, industry buriya twebwe tuba dufiteho ama notion amwe n'amwe atandukanye, yego n'abandi baba bayafite, ariko hari irushanwa ryigeze kubaho ryitwa Champ wa Mike. Champ wa Mike, Trizzie 96 ari mu bahanzi bagera muri batatu babashije kuba bakwitwara neza icyo gihe. Iryo rushanwa ryatwawe n'uwo bita Tuse, abantu bazi ku izina rya Extra. Iyo Champ wa Mike rero, Trizzie 96 niyo yatangiye kugenda agaragariza impano ye, abantu baravuga ngo uyu musore afite impano nziza cyane. Ariko mu gihe cya COVID-19, mu gihe cya lockdown, turi mu rugo, nibwo Trizzie 96 yakomeje kwigaragaza. Rero reka babwire ko ubu ngubu indirimbo ye cyangwa se alubumu ze, alubumu ye ubu ngubu ushobora kuyisanga kuri mbuga nkoranyambaga, platforms zigiye zitandukanye, harimo nka Spotify, harimo iTunes, harimo YouTube ndetse n'izindi nyinshi zigiye zitandukanye za Audiomack. Ushobora gusangaho indirimbo nyinshi za Trizzie 96. Ikindi nakwibutsa, mu minsi ishize yakoranye indirimbo na Bushali ndetse na Lady Ink, bayita ngo Ndamutse Mbonye Do. Indirimbo nziza cyane, nawe muzayishake. Ariko Trizzie 96 tumwifurize ishya n'ihirwe, ibyo ari gukora byose bigire umugisha, ndetse ibyo ari gukora byose Abanyarwanda bakomeze kubyumva, kuko nibo aba abikorera. Abanyarwanda tugerageze dukunde umuziki w'abana b'iwacu mu Rwanda. Uyu munsi nari ndi kubwira kuri Trizzie 96, kuri album ye nshyashya yise Iby'isi. Indirimbo nyinshi tuzagenda tuzibagezaho, cyangwa se muzagenda muzumva namwe, tuzajya tubaha update y'indirimbo zasohotse, mugende muzishake muzumve, kuko zizajya ziba ari indirimbo zifite umwihariko nk'ibisanzwe. Rero iyi ni Black TV 250. We can and we will, niyo hashtag yacu. Reka tubakomeze tubifurize amahoro y'Imana, akomeze kubana namwe. Abayisilamu kandi namwe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iyi ni Black TV 250. We can and we will. We can and we will.